ndabyibuka igihe kimwe ntazibagirwa na ni santa cyabyibuka yaraje arakomanga arambwira ati na n'uyu munsi ntunyishyura amafaranga y'inzu yanjye uwo musaza akicara akavuga ati inzu yanjye irahiye kandi mu byukuri yari mukuri inzu yanjye irahiye umugabo baramufunze umugore nta kazi afite yibazaga hana nzakura ubwishyu akahabura noneho umwuka umubi navuga ko ari umwuka mubi satani irambwira ati injira mu nzu twinjira mu nzu arangije arambwira ati ubu tuvugana ngiye kukurongora amafaranga yanjye yose nyakumaremo ndangije ndamubwira nti nicyo ngicyo ushaka arambwira ati ndakurongora mpaka amafaranga y'inzu yanjye yose ashizemo nukuri ntago nihanganye ntago narebye ku bibazo fite iyo umuntu ari mu kigeragezo amera nk'ubiyahura bakunzi ba televiziyo impuhwe turabashuhuje muraho neza ni Serene Nerena nziza inshuti yanyu umukunzi wanyu ubakunda cyane muri iki gitondo twaje kubazanira umutumirwa hano muri studio za IMPUHWE TV no umutumirwa dufitanye amateka menshi cyane maremare Imana imuhe umugisha yaje hano muri studio zacu kandi afite ubuhamya burebure bw'iby'Imana yagiye imukorera ngira ngo uyu munsi muze kumwakira ntago ndavuga byinshi rero reka mbanze nsengera uyu mwanya turaza kugira uwo buhamya agiye kuduha turagushimye mwana yacu tugushimiye ko waturinze tugushimiye ko wadufashije ukatugirira neza ukaba mu ruhande rwacu turakwinginze rero ngo ukomeze kutwitaho no kutugenderera uyu mwanya tuje imbere yawe tugiye kugira icyo dukora umurimo wawe tubwira abantu batwumva none n'abazatwumva ikindi gihe turasabye kugira ngo uduherekeze ubane natwe amagambo tuvugira aha ngaha aba yo kugirira umugisha bazadukurikira mu izina rya Yesu amen nk'uko nababwiraga dufite umutumirwa hano twakiriye muri studio za IMPUHWE TV ngira ngo abanze yibwire abadukurikiye murakoze bakunze b'IMPUHWE TV ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana bane namwe nitwa uwa marayika Odete nzwi ku izina rya mama Kevin ndi umushumba nkorera igikondo niho dutuye niho dukorera umurimo w'Imana muri ibiganza by'impuhwe byadutumiye uyu munsi wa none rero twaje niyo mpamvu tugiye kuganira tugiye kubaha ubuhamya iriba ry'igikiriro igikondo hariya hafi ya kaminuza SFB niho dukorera umurimo w'Imana aho igikondo turanahatuye tuhamaze imyaka myinshi dushimye Imana cyane ko IMPUHWE TV yadutumiye Serene ni umubyeyi wacu ni mama wacu turamukunda dufitanye amateka menshi niyo mpamvu rero uyu munsi tuje aha ngaha kugira ngo tubasangije ku buhamya n'ijambo ry'Imana murakoze cyane uwa marayika Odete cyangwa se mama Kevin abantu benshi bazi amavideo yanjye mu itorero rya Nepo Chache baramuzi cyane kuko twakoranaga umurimo ari umushumba nanjye ndi umushumba ubwo tuvuze abashumba tuba tuvuga abapastoro abapastoro mu itorero ryacu rya Nepo Chache niko ryitwaga icyo gihe muri 2017 muratuzi abakunda ko abajya bareba kuri zira video zacu tugikora umurimo dufungira urusengero nishimiye rero kumwakira muri studio za IMPUHWE TV mbere yuko yinjira mu buhamya bwe ku bijyanye n'umurimo ndagira ngo bakunzi ba televiziyo IMPUHWE mbabwire nyine ko twatangiranye umurimo wo gutangiza itorero cyakora nyine bidiza kutagenda nk'uko byagenze ntabwo tujya tukunda kubisubiramo cyane kuko barabizi
bararifunga itorero nyine nk'uko bafunze ayandi yose yarataruzuza ibyangombwa. Hanyuma rero mama Kevin akomeza umurimo w'ubushumba mu itorero iriba ry'igikiriro, arakomeza n'ubu barasenga n'amateraniro. Hari na video nigeze nshyiraho habaye umusangiro wo kuri Noheli ya 2019, abantu benshi cyane twagiye hano muri sare. Nanjye ndakomeza umurimo hano kuwukorera mwivuga butumwa kuri social media, ariko dukomeza gushyigikirana mu bikorwa byose, habaho muri icyo cyumba cy'amasengesho ndetse n'iryo torero. Imirimo yose irahakorera na korari irahari n'ibindi byose birahari. N'iyi mirimo dukorera hano muri IMPUHWE TV n'ibiganza by'IMPUHWE yo gufasha abandi bantu, byose muzakunda kumubona mama Kevin. Turi kumwe, twakomeje kubana cyane, ntago tujya dutandukana. Njyewe njyangira impano yuko umuntu duhuye tukamenyana, iyo atabaye mu bubundi biragora gutandukana. Nishimiye no kukwakira muri studio z'IMPUHWE TV. Ugira ubuhamya bwinshi. Ubundi uwa Maria Odette ni muntu ki? Wa Marayika Odette ni umubyeyi ushima Imana. Yesu yagiriye ubuntu. Ndashima Imana mbere ya byose ko ngeze uyu munsi ngihumeye ku mwuka w'abazima, kubera yuko mu myaka yatambutse ntabwo nari nzi yuko nabasha kugeza muri uyu mwaka 2020. Umutware wanjye yankuweho 2011 ku itariki 6 z'ukwezi kwa 12 2011. Byari urugendo rukomeye cyane, ariko nshima Imana yabanye nanjye kuva uwo munsi kugeza kuri uyu munsi wa none. Ndi umupfakazi, ariko ntago navuga ngo ndi umupfakazi, mfite umugabo ari we Kristo. Kubera ko Kristo yaramfashe arankomeza arandinda muri ubwo buzima bwose twabanyemo, nta kintu namushinja. Umugabo wawe yapfuye mufitanye abana bangahe? Yapfuye dufitanye abana 4 b'abahungu, ariko hari undi w'umukobwa wari waratashye. Ubwo muri make abana ni 5. Abana ni 5, mwe mwarabyaranye, umwe arataha n'umutware yitaba Imana. Ese yararwaye? Yarwayeho ageze aho arakira. Mu gukira kwe ni ukuvuga ngo yari agiye kwibatizwa mu mazi menshi, Satani ntiyemera yuko umubatizo mu mazi menshi awinjiramo. Ndabyibuka neza, narimo nsengera abantu mu rugo iwanjye, nawe yagiye kwiyandikisha muri babandi batanga amafaranga y'umubatizo, ari ku wa gatatu nimugoroba azabatizwa ku wa gatandatu. Avuyeyo ku rusengero arazansanga ndi mu rugo, arambwira ati nkuteke amafiriti, utekere abana umuceri n'imboga, ubundi barye kare baryame. Noneho nanjye nsengera abantu, ndangije kubasengera ndateka. Ubwo nari ntwite inda y'amezi 9, yaburaga iminsi 12 ngo ivuke. Ubwo narangije guhisha umuceri n'imboga nk'uko yabinsabye, ndangije nteka ifiriti. Ifiriti ya mbere yarangije nayivanye mu mavuta, abashyitsi bari baje kumureba ngo bapange uburyo ki tuzategura umubatizo wiwe, bambwiye ngo nige kumubyutsa dusanga umuntu yapfuye. Ubwo yaguye mu nzu apfata arwaye, urugendo rw'ubuzima bukakaye ndutangira gutyo. None se mbere y'uko upfakara, ubundi mwari mwarashakanye gute? Duha ubuhamya. Mbese ndashaka kumenya uyu munsi nanjye n'abadukurikiye bose bakumenye, wavukaga he, muhura gute? Uduha ubuhamya burambuye. Urakoze cyane. Mvuka mu majyaruguru mu karere ka Rulindo, hariya kuri Nyirangarama, abantu benshi cyane barahazi. Niho mvuka, nawe ni havuka. Ukuvuga ngo twashakanye byewe nimewe n'amategeko, turahabana, dufite ubuzima bwiza. Noneho bigeze aho biza kuba ngombwa ko nzi Kigali, nawe arahaza. Yaje aje mu buryo bw'akazi, amaze kuhaza mu buryo bw'akazi nsigara aho ngaho, baza kuhandogera, ndarwara ndaremba birakomera bigera kure, baramvuza. Imiryango yaho navutse naho nashatse biba ngombwa ko igiraraho nagiye, bagiye kumvuriza bandutsa bategereje kumva.
icyo gihe ntabwo napfuye Imana yangiriye neza ndatangira mu rugo maze iminsi itatu mu rugo barongera barandoga ubwo byabaye ngombwa ko bahuruza umugabo bati noneho birarangiye ubwo naje Kigali nje kwivuza amarozi bari kundukisha ngo mu Kigali gutyo ngeze Kigali twarahabanye tuhabana neza afite akazi keza yakoraga kuri kore kongorezi hariya abakongo ku ishuri ry'abakongomani igikondo munsi y'isoko aho riri uyu munsi yakoreye imyaka myinshi cyane ubwo natwe niho twatuye twahabaye igihe kinini igihe kimwe aza gufungwaho mu kazi bakahagaze afungwa nk'amezi arindwi nibwo natangiye urugendo rw'ubuzima nari mfite umwana w'uruhinja yaramaze nk'ibyumweru bibiri mbese navuga ngo ni Imana yashakaga nari nsanzwe nkijijwe nsengera mu itorero rya Zone Temple nsenga nk'abandi bose ndi umukristo njya mu rusengero nkajya kwigaburo ariko ntabwo nari nakinjiye ngo ninjire nkizwe neza numve ko gusenga bimera neza ubwo mu mwaka wa 2006 nari mfite akazi nkora mu mujyi nkorera abanyegana imodoka iza kuntwara njya ku kazi nk'abandi bose akazi nza kugahagarika kubera ko nari ntwite mu by'ukuri urugo rwacu rwari rukomeye akazi gahagaze rero byaje kurangira nicaye mu rugo murabizi umubyeyi twite abayitegura kubyara nditegura ibikoresho byose nari mbifite nta kibazo cy'ubuzima nta kibazo mugabo nta kibazo twigeze twagirana mbese yari nzapfa nta muntu wo mu muryango wanjye cyangwa mu muryango wabo uje mu rugo rwacu ngo yumve ngo hari ikibazo urugo rwacu rwagize habe nabo mu muryango n'iyaba n'abaturanyi n'abana bacu nta wigeze yumva umwe abwira undi nabi nta wigeze yumva umwe atukundi mbese twe tubanye neza rero umutware bamaze kumwirukana mu kazi arafungwa naho urugendo rw'ubuzima narutangiriye ubwo naje kugira ntya njya guhaha ku isoko ndi mu nzira ndi ku isoko umwana wanjye wa kabiri w'umuhungu numva abantu barampamagaye bambwira ngo inzira hiye nari nasize kwa kundi ababyeyi dusiga dukinze icyumba abana ntibisanzure mu cyumba cy'ababyeyi ntago abana banjye bisanzuraga mu cyumba cyanjye ubwo noneho nibagirwa ngenda ntagikinze ngiye ntagikinze umwana agira amatsiko yo kujya kurebamo umuriro wari wabuze agiye kureba mu cyumba afata buje aracana areba munsi y'igitanda mu kureba munsi y'igitanda ya buje yahise ikongeza matera ifata supanete ifata ibiri mu cyumba cyose birashya ifata ibiri hanze byose birashya ubwo hari habaye umuganda byaje kurangira bampuruje baza birukanka bansanga aho nari nagiye barambwira bati ibintu byahiye mu by'ukuri imyenda umwana ariko yabaye muzima nta mwana wahiriyemo narwa ruhinja nari narusize ngiye noneho ijwi rirampata cyane ngo nisubire kurufata ruhinja ndagenda ndarufata ndaruheka nabwo bwa mbere nari nduhetse ndangije ngera mu nzu sanga inzu yahiye niranga muntu ihiramo imyenda yose irashya nta kintu na kimwe cyarokotse ndabyibuka abaturage bari ku muganda hariho roka defense rwo defense zarahuruye zizana abaturage bose baza kuzimya cyo kuzingira umugisha nta mwana wahiriyemo nta nundi muntu wangirikiyemo ariko icyitwa igikoresho cyose nta kintu kimwe nasanzemo ubwo rero narasenze nsenga Imana abantu bamwe bakaza bakambwira ngo ninge kwifashisha muri karitasi abandi bakambwira ngo baturage niba nkure fundraising iyo uri mu ishuri y'Imana igushaka ndahamya neza yuko nta muntu n'umwe wakwitaho Imana irakureka icyo gihe rero ndabyibuka hari umukecuru umwe wari umurokore asengera kuri EVANGELISM mu yitwaga mama Claire twari duturanye yaraje arambwira ati mama Kevin nta murokore usaba ibyo abantu bari kukubwira nta murokore usaba shima Imana ko kuva uwo munsi kugeza uyu munsi
nta muntu wakumva namubwiye ngo mpa cyangwa se ngo nkeneye iki ngiki kuko ibyo dukenera byose namaze kumenanya neza yuko ari Imana ibiduha ubwo rero umukecuru yagiye iwe mu rugo anzanira ibitenge bye bibiri bitengera binzanira bisa nibyo nambaye mu byukuri nari umugore ujyanisha nambara neza inkweto isakoshi amaherena nibitenge byarasaga n'uyu munsi urajyanisha kuva twamenyana ndahamya neza yuko ubona ko njyanisha kabisa nuko uvuga ngo n'umutware wanjye yarabinkundiraga kuko namye nkunda kurimba na n'uyu munsi rero ndacyakunda kurimba ubwo rero kuva icyo gihe nibwo ninjiye mu rugamba rw'ubuzima ubwo umutware yarafunze urumva akazi kari kahagaze ke nakanjye karahagarara ninzirashya urumva nta kintu cyo kundengera nari mfite senze imana irunindo mfite y'inzu mfite yo ubutaka bunini bwakagombye kundengera senze imana irambwira ngo nusubira hariya uzagwayo numvira ijwi ry'imana icyo gihe nahuye n'urugamba runkomereye abana bahinduka mayibobo ndabyibuka neza umwana wanjye w'imfura yabayeho mayibobo igihe ntabwo yatinzeyo nararize ndasenga abinginzi bo kuri zone tempo bamfashije gusenga muri icyo gihe twajyaga mu rusengero tukirirwa mu binginzi muri ekodime dusenga ariko abandi bagasenga bafite ibyo basaba basaba ibirayi basaba umuceri basaba amazu bafasaba amamodoka ariko ngiye nta kindi nasabaga Imana nasabaga ko Imana yankurira umwana mu muhanda rero nshima Imana ko umwana wanjye ntago yatinze mu muhanda yahise avayo avuyeyo ubwo urumva ubuzima bwari bukakaye ikintu cyari cyamujyanye hanini urumva n'inzara yari irimo yavuye mu muhanda araza tubana muri yanzu yanzu tubura icyo kuyiriramo yanzu tubura amafaranga yo kuyishyura nyimaze mu amezi atatu nyirayo naho ngaho sejemu hafi ya deperi yari umupapa yari umusaza ubona ko akuze ndabyibuka igihe kimwe ntazibagirwa na n'iyi santa cyabyibuka yaraje arakomanga arambwira ati na n'uyu munsi ntunyishyura amafaranga y'inzu yanjye ndambwiye nti muzehe ntukuri ihangane nta mafaranga mfite nahamagaye imiryango suko mfite imiryango ikomeye iwacu kwa data no kwa data bukwe barakomeye barifashije ntago ari abakene na n'uyu munsi rwose ni abantu bakomeye barifashije ntago basaba ahubwo baguha ubwo rero nibyo nakubwiye ngo iyo Imana igushaka nubaka kugira iyi muhora kwima ubwo icyo gihe ubwo buzima nabubanyemo n'abana aje kunyaka amafaranga ndambwira nti ntayo nayo nabona ari kwihangana mu by'ukuri sinateganyaga aho nzayakura ubwo umusaza arambwira ati twinjira mu nzu urumva nta kintu cyari kirimo nta byo kurya byarimo nari ntunzwe na manu nari ntunzwe mbese no gusenga gusa umpaye umuceri umpaye ibishyimbo umpaye amakara nkabaho mu bwo buzima kandi mu by'ukuri namye ntunga amastoke nahaga stoke ubundi abana banjye ntibari bazi ko umuntu yarya dodo n'ibishyimbo ibiryo byacu byose byabaga biriho inyama ariko Imana kubera ko yashakaga ibyo byose binkuraho maze kubinkuraho uwo musaza akicara akavuga ati inzu yanjye irahiye kandi mu by'ukuri yari mu kuri inzu yanjye irahiye umugabo baramufunze umugore nta kazi afite yibazaga hana nzakura ubwishyu akahabura noneho umwuka mubi navuga ko ari umwuka mubi satani yarambwira ati injira mu nzu twinjira mu nzu arangije arambwira ati ubu tuvugana ngiye kukurongora amafaranga yanjye yose nyakumaremo ndangije ndamubwira nti nicyo ngicyo ushaka arambwira ati ndakurongora mpaka amafaranga y'inzu yanjye yose ashizemo nukuri ntago nihanganye ntago narebye ku bibazo mfite iyo umuntu ari mu kigeragezo amera nk'uwiyahura nahise mbwira abana umuhungu wanjye mukuru uwo nguwo ndamubwira ntinjira mu nzu umwana arinjira ndakinga umusaza twaramukubise
kubera iryo jambo yarambwiye umusaza muramukubita nge n'umwana kuko yarambwiye ngarandongura amafaranga ayamaremo numva mbese ikigeragezo kiruhije wo gukomera natekerezaga yuko hari ahandi hantu Imana ishaka wenda ashaka kumbwira ati uzisohokere utanyishyuye cyangwa se ati wenda ngo uhaye priyave numva mbwiye gutyo kwihangana birananira musaza mbwira umwana nimfasha turamukubita ariko nago twamukubise byo kuvuga ngo twamukomeretsa oya ntago twamukomerekeje mbese navuga ngo kwari nko kumucyaha ntago nanisa sinzi kurwana nta nubwo no gukubita abana sinjya mbishobora kuva navuka sindafatana n'umuntu ngo turwane naga icyo gihe nisanze ni kamere niko bajya babivuga nisanga namukubise ariko mita sohoka ndamukingirana mukingiranira mu nzu ndambwira nti inzu ni yawe ngaho yigumemo noneho biramuyobera ahagarara mu kirahure ahamagara umuturanyi twe duturanye ati wansaba imbabazi uyu muntu nkigendera rwose ubwo umuturanyi yaje kuza arambwira ati koko ibintu ukoze ni ibiki bagukubitiye mu nzu yabarana gukingirana nta kosa wakoze ngo ni mu biceceke ni mu biceceke ubwo twaramukinguriye arasohoka aragenda mu byukuri Imana yampagazeho mpagaze aho hantu mushinzwe umutekano araza Imana imuha umugisha n'ukuri yari umudivantisti araza arambwira ati hangane ikigeragezo iyo cyageze ku muntu uwari wese amufataho ijambo arambwira ati byihanganire nyine byabaye ariko nta kundi aragendera muganiriza arambwira ati n'ikindi gihe umuntu yahuye n'ibibazo bigaragara gutya ntago akagombye kumusonga ahubwo wowe ikintu wagakoze wakatubwira nk'abayobozi natwe turabibona tukareba uburyo kiyavamo cyangwa se tukamushakira ahandi ho kuba ubwo rero aho ngaho Imana yarantabaye yakoresheje bene data muri Kristo abarokore uruhande rw'umuryango ubwo nyine bahise bamvaho aho nashatse aho navutse bose bamvaho ubwikoresha abarokore babitewe n'iki se babitewe nuko babonaga mesi mukenye edukenye ntabyo kurya nambaye ubusa imyenda yose yarahiye iyabana yarahiye ubwo baje baramfasha muri uko kumfasha baranyambitse barangaburira ndibuka igihe kimwe hari umubyeyi ntazibagirwa igihe cyose mpora musabira umugisha yitwa mama nayisi mama nayisi yanzaniye umwenda mushya anzanira isakoshi nshya arambwira ati mama keve nubwo bimeze gutyo nzi neza yuko hari ikimana iri kugushakamo arambwira ati ambara uyu mwenda abazajya bakubona batazajya bavuga ko warubayeho kubera umugabo Imana ijye imuha umugisha na n'ubu isaha turacyari inshuti umugabo yaragifunze cyangwa yarafunze arambwira ati warikoreraga turabizi waradutunze waratugaburiye ubundi wanjye ha namye ngira abantu benshi mu rugo iwanjye nubwo byayimeze gutyo iwanjye hari abasore babiri nari ncumbikiye n'umwana w'umukobwa nari ncumbikiye kuva nashaka sinigeze naba njyenyine kandi n'uyu munsi sinjya mba njyenyine iwanjye hahora urujya n'uruza rw'abashyitsi abaza kuhaba babuze aho kuba ababyeyi babuze aho kubyarira mbese iwanjye ni ukuvuga ngo ni urugo ruzwiho kufite ikibazo wese azi iwanjye hahandi n'urwego rw'akagari karwampara bageze aho bajya babona umuntu uri ku muhanda nk'ufunguwe bakaba bazi ko agomba kujya iwanjye umubyeyi utwite wabuze imyenda bakaba bazi yuko agomba kuza iwanjye ubwo ibyo buzima nari narabuvuyemo bakaba bazi ko umuntu wese ufite ikibazo nta handi cyakemukira ni iwanjye kandi ni ukuri nshima Imana yagiye imfasha ibyo byose ibyo baje bashakaho bakabibona ubwo rero subiye inyuma gato byaje kurangira wa mumama yamaze kunyambika ngiye gukingiza nsa neza umwana wanjye Imana yari yaramuhishe abyibushye ake asa neza nanjye nambaye ka kenda keza gakeye n'isakoshi ikeye haza aba mama babiri ntago mbibuka neza n'ubu tunahuye sinamenya bari bo baraza abantoranya mu bandi baravuga bati mama uko biri kose usa neza umwana wawe asa neza umwitaho wakwigisha abandi ba mama kugira isuku wakwigisha abandi ba mama uburyo ki umubyeyi yabasha
konsa umwana neza akamwita akamugirira isuku kubera iki nari nkeye ya myenda nubwo yari yarahiye ariko Imana yari yampaye akenda ubwo ngezeyo nta telefone nari mfite narayigurishijwe byumva kugira ngo abana barye umuhungu twabagi wanje mwaka telefone yiwe abariyo mbahereza niyo nagenderagaho barampamagara bamaze kumpamagara barambwira bati ejo mu gitondo tuzahurira kuri centre de santé ahangaha ndabyibuka kubera uburyo ki nari nshonje uburyo ki nari nkenye twaragiye tugeze ikabuga aho bari banjanye urumva sinari impazi tugeze ikabuga bati tugiye kunywa icyayi tubona bazana boiro mu gitondo bazana ibyayi by'amata bazana fanta ndavuga nti hoya ngiyewe ndanywa icyayi amafaranga y'ibibiri byo muyampe ndayagaburira abana banjye urumva byari bikomeye umupapa arambwira ati woya mama banzurye unywe dufite urugendo rurerure kandi ntago twagukoresha ushonje ariko mbirya ndi gutekereza abana ndavuga koko mana abana banjye ubu ngiye kurya inyama abana banjye n'umuceri ntawo bafite mbese mbirya ntabiriye mu byukuri twaragiye aho tugeze kuri centre de santé nta rutunga rutunga tuhasanga hari abamama benshi bateguye bafite ibirayi bafite ibi mbese byo guteka n'abana babo tuhageze bari badutoranyije turi abadamu batatu ikintu cya mbere nashimye Imana twese twarasenga kuko badutoranyije twese twari abakozi b'Imana twari abarokore tugezeyo baratwakiriye nta kazi navuga twakoze amasafuriya yari ayabo bari bateguye amakara yari ayabo ikintu twakoze ni ukubwira abana nk'uko muri ibihe byaguma mu rugo bimeze gukaraba ugakarabya amabyeyi ugashyiraho isabune ugakarabya ibere ukabanza ukarikorera isuku mbere yo guha umwana ibere isahani ukayoza ukayihanagura wamara kuyihanagura ugateguraho ibiryo by'umwana byari bihari ukamugaburira nako kazi twakoze katarenze iminota 30 turangije turataha mu gutaha baducishije mu isoko barampahira bari babonye ko mfite ikibazo cy'inzara nabo bagenzi banjye barabonye ko bafite ikibazo cy'inzara abo bagenzi banjye nabo ikintu bakoreye twese baragiye muri iryo soko baraduhahira inyanya baraduhahira amateke baraduhahira ibijumba baraduhahira imineke baraduhahira pe mbese dutaha imodoka yabo yuzuye barangije kuduhahira batujyana muri hoteli nanone baratwakira neza noneho turarya baradushimira bati mwakoze akazi keza mugende musigira abana ibyo kurya n'ejo tuzasubira ahandi nukuri twaratashye mbese numva nanjye Imana yanyibutse ngeze kuri ADEPERSEJE mu mbamvanye mu modoka bampereza 10,000 numvise ari ijuru rifungutse kuri njyewe nari mperuka kwakira amafaranga umutwara gihari cyangwa se nanjye ngikora ubwo rero numva yuko rwose ari igitangaza Imana inkoreye mu by'ukuri naryamye mbese naraye ntasinziriye mvuga ni Imana naka kazi reka uzamfasha akazamara ukwezi ubwo nk'ejo umwana sinamujyanye naramusize urumva ibyo kurya byari bihari mbasha kumusiga baramugaburira ndagenda tujya kandi ku muyumbu naho dukora nk'ibyo twakoze baratujyana hoteli yaho yari hari yitwa kumudapfa baratugurira amabrochette turarya turanywa barongeye baraduhahira ndabyibuka umumama warimo yitwaga Patricia yanguriye umufuka w'akawunga arambwira ati mama wowe nagukunze angura umufuka w'akawunga twariye twahaze saa 8 twe tugeze igikondo turangije bankubita ibindi 10,000 bati nejo tuzasubirayo twagenze iminsi itandatu 60,000 ndabibika ibyo kurya mu nzu stock iruzuye urumva cya kibazo cy'inzara kirakemutse urumva cya kibazo cya nyiri inzu kirakemutse Imana ni umukozi w'umuhanga burya iteza ikibazo ifite naho izagikemurira ubwo gato abo yaje gufungurwa yaje gufungurwa ariko yafunguwe ntari aho ngaho
ubwo gato nyirinzu yaje kuzana ruko defense ko defense arabwo ati uyu mugore nta mafaranga y'ingishaka uyu mugore icyo nshaka nuko nshaka ko ansohokera mu nzu ko defense ziza zisanga ndangije amasengesho y'iminsi ibiri baje kunsohora mu nzu kandi mu byukuri amafaranga nari nyafite ariko ntiyayashakaga navuze ati ntayo nshaka ubwo umuwa undushinzwe umutekano abarahatambutse asanga ruko defense nk'eshanu zirahari asanze zihari ahita yinjiye avuga ati niki cyatumye mu nterera umudugudu wa musaza ahita amwegeye ambwira ati mbabarira basi bigendere ubona nyuma yuko mumukubise ubwo ndumva n'Imana yari imaze gufungura umugisha amafaranga yarabonetse ambwira ati mbabarira basi ubareke bigendere kuko bari baje bazi ko adahari bazi ko yagiye mu kazi mukuru w'umutekano noneho ntiyari yakoze ahasanga bahari baje kunsohora kandi amafaranga ndayafite ariko ntibashaka ko nishyura bashaka ko mpava kandi ikibazo cyabo cyarumvikanaga pe kuko kumva ngo nyirinzu yakubituye mu nzu ye nubwo yari kuvuga nagombaga gusohoka birumvikana ubwo byaje kurangira bagiye ariko bagenda bashwanye bagenda basubiranyemo umwe ati 2020 yaduhaye n'ubundi nta kintu byari kumara urumva ko yari yatanze amafaranga kugira ngo basohore ubwo rero nahise shaka inzu ya makeye kuko n'Imana yari yaciye inzira uwo munsi ntabwo nari nzi ko n'ubundi izakomeza kuzica umutware yari agifunze nta mezi menshi yaraciyemo nayo ngo yatatu ubwo nahise shaka inzu ya makeye iyo nzu nayishyuye ntarayigeramo ariko kuva nabaho narababaye kuva barashenye aho hantu bahashenye ntarajya kuhakorera amashusho narahize umuhigo mvuga ko ubuzima nahahuriye nabwo iyo nzu nabayemo kuva navuka kugeza uyu munsi wa none nta n'uwo mu muryango wacu nta n'umuntu wari gutinyuka kuhansanga aho niho umutware yafunguwe ndi ubwo naje gushaka inzu iyo nzu ndishyura bambwira abatinyira yarayivamo bambwira amafaranga bayishyura numva ni make yishyurwaga 10,000 urumva ni ibintu bibabaje nene nashakiye mu nzu nziza irimo dushe irimo tuwarete mu nzu urumva kuva muri ubwo buzima ukisanga aho hantu inzu y'icyondo hasi no hejuru inzu idafite idirishya inzu iriho urugi urabizi kera bafataga ingunguru zimwe ndende bakazikuramo urugi iyo nzu mu buzima niyandikiyemo amateka ni ukuvuga ngo aho hantu nabaga kugeza uyu munsi wa none muri ako kagari niko nkirimo ako kagari kanzi amateka maremare ushaka ubuzima bwanjye yajya mu kagari ka Rwampara kagari ka Rwampara kanzi mu mateka y'ubuzima bwanjye bwose kuko ni nayo mpamvu abaturage ba Rwampara ushaka kubabaza ubuhamya wababaza bati umuntu witwa mama Kevin benshi ubu ngubu bari banze ku izina rya Manira avuga kubera iyo nzu iyo nzu nayigezemo mu byukuri ndarira namaze ukwezi ntabasha gusohoka guteka naterekaga imbabura mu nzu yari icyumba na saro hasi amazi yarazamukagamo amazi akazamukamo namenyereye inzu ya sima abana bamenyereye inzu ya sima mfata shitingi ndamburamo kugira ngo byibuze tujye tureba ko twagenda kuri sima kubera ya mazi ni mu gishanga nakandagira isima ya mazi na cyacyondo na shitingi bigafatana noneho bigeze aho biratoboka kazamuka hejuru namaze igendera abantu bakambwira bati uri yakubya mucanze yakwitahiye mbese ubuzima bumbana ubuzima ubwo hari hafi gato kugira ngo umutware afungurwe mu byukuri nahahuriye n'ubuzima aho hantu cyo kuza nshimira Imana aho ntabwo inzara yongeye kunyica kuko ba bantu Imana yohereje babaye umuyoboro kugira ngo ndye n'abana ubwo nakomeje kurya Imana yakomeje gufungura umugisha mbasha kurya atari ukuvuga ko biciye ku miryango cyangwa se biciye ku nshuti ahubwo Imana ubwayo yarikoreye muri icyo gihe nahise mbona umwavoka
ngavuka azari ubuntu ntaza ahantu avuye araza arambira ati numvise ko umugabo wawe yahohotewe agafungwa nta kosa yakoze none nshaka kukuburanira arambaza ati ikarita y'akazi ye urayigira ndambira nti ndayifite arambira ati wabasha kumusanga kuri gereza tukajyana ukayoba wagira ibyo mubaza twazajyana mu rukiko ndati nagera iyo rafungiye gereza y'Akimironko nk'ari cyari ndabyibuka uwo mwavoka yitwa Gatewo ntabwo nari imuzi turajyana mu modoka ye anjyana ku rukiko ku Kimironko turaganira n'umutware ubundi ajya kurega hano mu kagarama hano ku karere kirego turajyana turitaba ahamagaza abakoresha be bahageze umunsi wa mbere baratsinzwe bamaze gutsindwa abasaba ko bampereza amafaranga kandi umugabo agafungurwa vuba ndabyibuka bahise bamubwira bati tubabarire bitarenze iminsi mikeye iki kibazo turaba twagikemuye arababwira ati ngiye nshaka ko munyandikira igihe umuntu azafungurirwa n'igihe amafaranga asohokera bahise bampereza 500,000 na 76,000 Imana ishimwe cyane urumva amafaranga ni menshi ni menshi nibwo nongeye gukaraba ndacya nibwo nongeye kurya nibwo nongeye kugira umwenda nari nyambara cya gitenge mama kerere yampaye urumva ubuzima bwari bugikomeye ariko Imana ijya yumva gusenga icyo gihe nibwo nije gusenga y'ubutayu nibwo nagiye njya mu mazi ngasenga nkarara mu bihuru nsenga n'umwana ku mugongo icyo gihe umwana wanjye mutoya nawe nikanga yatangiye guhanura nka nyina ari uruhinja afite amezi 9 ubwo buzima mbubamo umutware ngiye kubona mbona arafunguwe mu gufungurwa yanga gutaha ahandi avuga ati reka mu buzima nabayemo ntabwo nakwinjira muri iriya nzu ya hari akavuga ati shwishwe kandi ubwo nasenze Imana muri ya mafaranga Imana impaye irambwira ngo aya mafaranga nayo kugaburira abana irambwira ngo aya mafaranga ntagara yo kwimuka ndacyakuremera ibihamya guma hariya ndamubwira nti rero niba utemera ko tubana muri iyi nzu ubwo nyine urashaka ahandi hantu ujya nyine aza byo kubura ukundi kuntu yabigenza arahaza ahageze ubuzima bw'umuntu ufunguwe umuntu wabaye hanze no muri gereza ubuzima bwo hanze burongera buhita bumunanirwa yaramaze amezi 7 muri gereza ubwo atangira kurwara tukajya kwa muganga ngo arwaye amibe ubwo ararwara ariko ntiyarimba bikomeye kuko ntigeze ajya mu bitaro yarwaraga agenda babanyegana bari barampaye akazi bumvise ngo yafunguwe bahita baza kutureba bambonye arambwira ngo marayika ngo naha ngaho usigaye uva icyo gihe cyose ntago bigeze bamenye amakuru yanjye ariko bashimishijwe no kumva ngo umugabo yaje bahita baza mu rugo ndabyibuka basigira 900,000 bamaze kugenda barambwira bati umugabo ejo azaze ku kazi aragenda bamuha akazi bamutangiza 70,000 ariko nta mahirwe yigeze yakagiriraho yagizeyo n'ubuzima bwo muri gereza avuye mu biranga yagakoze amezi 2 ararikira ubwo muri icyo gihe rero nahise sama inda y'umwana mutoyo iyo yapfuye ntwite muri ubwo buzima bwaho hantu narindi bwari bukomeye urumva ndatwite mu nzu y'icyondo hasi no hejuru hari n'abavuga ngo batera ibishahuro igishahuro cyari inyuma gusa imbere yari amatafari ariko muri iyo nzu hari mu mwuka w'Imana wajyaga kuva iwawe hari utuye namenye ngo Serena aje kunsura namenye ngo nzaniye igitenge cyangwa se ibiryo Imana yamaze kumbwira ngo Serena afite icyifuzo kiniki ukinjira nkuzi wese nuko uwo mwana wanjye Kevin muto banyitirira yatangiye guhanura wakwinjira wavuye mu bapfumi wanjye Kevin akaza akakwambura ibyo ufite arakana gatoya wakwinjira wenda waraciye umugabo inyuma Kevin akagukurura imyenda akakujugunya hanze nkamenya ngo uyu muntu afite ikibazo nkaza nka kwatuza umugabo yaratari yapfa mukiri muri ubwo buzima reka turangize igice cya mbere cy'ubuhamya
hanyuma tuze kugaruka noneho rero utunyuriremo urugendo rw'ubuhamya noneho gukuntu umugabo yaje kwitaba Imana n'uburyo ki umaze imyaka ngira ngo igera mu 10 umupfakazi n'ukubayeho bakunzi ba televiziyo Impuhwe turi kumwe n'umutumirwa ufite ubuhamya burebure cyane reka rero tube ducumbitse igice cya mbere turagaruka mu gice cya kabiri aho aratubwira ubuhamya bwe bw'ukuntu Imana yamurinze nyuma noneho agiye kutubwira urugendo rw'ubupfakazi n'uko Imana yakomeje kubana nawe muri iyi myaka yose 10 arera abana Imana ibaho umugisha bye bye.